twongeye kubasuhuza. Twizeye ko mumeze neza kandi ko mukomeje kwishimira inkuru umunsi wanjye wo gutungurwa kimwe n'izindi turi kubageza kuri The Anonymous 250. Ubwo duherukanye mu gice cya mbere cy'iyi nkuru yacu, nari maze gufata umwanzuro wo kwerekeza ya Kigali nkajya gushaka akazi ko mu rugo cyangwa se nagira amahirwe ngahura n'ababyeyi banjye, nubwo nyogokuru yari yarapfuye amaze kumbwira byose kuri bo. Reka dukomeze n'inkuru yacu. Ngende Donato waje neza. Ubwo mu gitondo inyoni zavuze nakandagiye, bwakiye neza ibirometero 3 mbisoje, nkomeza kugenda nkurikiye umuhanda imodoka zijya Kigali zanyuragamo, numvaga ndi bugere uko byagenda kose. Ubwo nakomeje kugenda mbaririza ngo numve ko ndi hafi kugerayo, ariko uwo nabazaga wese yaratungurwaga agatangara, akibaza umwana ugiye Kigali n'amaguru. Ibyo simbyiteho nkikomereza urugendo. Ubwo nagize ahantu ku gasantire, numva ndananiwe, inzara yari nyinshi byatari, ninjira mu kabutiki kamwe ngo ririndaze nsaba n'amazi yo kunywa. Umumama wari urimo agira amatsiko arambaza, we niko se yewe mwa, ko mbona usa n'uwagenza urugendo rurerure, uravaho ukajyayo? Njyewe oya ntabwo mvuye kure, gusa ndajya i Kigali. We ehe, urajya i Kigali? Njyewe yego. We none se urahazi? Njyewe oya ntabwo mazi, ni ubwa mbere ngiyeyo. We aho ntiwananiranye ukaba ugiye kuba amayibobora? Njyewe oya rwose, ahubwo reka ngende. We oya, buretse kugenda ubanza umbwire, none se niba utarananiranye ni iki gitumye ujya ahantu nka hariya kandi i Kigali ari amahanga? Njyewe amahanga narayabonye kuva kera nkivuka, iyo Kigali numva bavuga sikura, ahubwo reka ngende. We niko se yewe mwa, ko numva usa nkaho uri mukuru ariko nakurira nkabona uri umwana, reka nkuzanira ibyo ubundi umbwire. Ubwo mama yahise ajya hirya mu gikari azana ibyo ku isahani n'ubushera mu gakombe aricara, nanjye ntangira kurya dore ko nari nanashonje cyane. We disi wari unashonje? None se ngo kubera icyo ugiye i Kigali? Njyewe niho ngiye gushakira ubuzima. We ngo ubuzima? None se aho wabaga? Njyewe ntaho nabaga, ahubwo twabanaga yaransize. We ngo yaragusize? None se nawe yagiye i Kigali niwe ugiye kureba? Njyewe iyaba ari naho wenda nazamubona. We ariko se wa mwana we ufite imyaka ingahe? Njyewe nayo nzi, gusa icyo nzi nuko mba niga mu wa 4. We none se nakumbuza icyo mvuga, gusa ndabona ushobora kuba utarananiranye, ahubwo ufite ibindi bibazo. Ahubwo se oya nako ntibyakunda, umugabo mfite aha ntiyatuma twibanira. Njyewe oya sinkugore, narinyuze hano ngo ngura akarindazi none ndahazi, reka ngende murakoze, Imana ibaha umugisha. We oya, buretse kugenda hari imodoka igiye kuza gupakira ibitoki hano, ndagusabira bakujyane, wenda wabona ubonye uwo muntu wagusize. Njyewe mwaba mukoze cyane. Ubwo nakomeje gutegereza, hashize akanya gato ya modoka iraza, batangira gupakira ibitoki. Wa mama sinzi ibyo yavuganye n'umushoferi, abarambwiye ngo nurire inyuma, banduriye ndamupepera, imodoka irahaguruka bwa mbere mba ngende mu modoka. Bidatinze Kigali twarayinjiye, ntangira kurangarira inzu n'abantu, nkabona imihanda myinshi. Twinjiye imbere gati imodoka irahagarara, barambwira ngo nsohoke. Mvamo ndabashimira ndabasezera, ubundi mpfa kugenda ntazi aho ngana. Nagendaga ndangaguzwa hose, ariko nkabona ntawe unyitayeho, ari nako nkurikira abandi, rimwe na rimwe nkagaruka aho natangiriye. Numvise ndushye nticara impande y'umuhanda. Ubwo butangira kwira, ntangira kwibaza uko ndi bubigenze, ariko mbura igisubizo, ari nako abantu bakomeza kugabanyuka, bose basa nkaho bashize. Nanjye ndahaguruka nkomeza kubungabunga, sinzi ukuntu nageze ahantu bogosheraga, nicara ku kabaraza hanze ntangira gusinzira. Birumvikana nari naniwe, sinzi ukuntu numvishe umuntu nkozeho, nshigukira hejuru nsanga ni umusore we wambaye igikote kinini, arambwira, we niko sha wacyana we, ko watuvogereye ingange? Njyewe ayiwe mumbabarire, sinari nzi ko iyi nzu ari iyanyu. We ceceka se nyine, shyira aha nayiseta. Njyewe rwose nta mafaranga mfite nibwo ngeze ino. We ngo nibwo ugeze ino? Shyira hano gira vuba cyangwa se nkwereke. Njyewe wambabariye ko ayo mfite ari nyogokuru yampaye, kandi akaba ari yazantunga koko.
ubwo akibyumva yahise ampagurutse atangira kunsaka ari nako musaba imbabazi abaguye kuri ka gatinyi kari gapfunyitseho twa dufaranga twose ahita yiruka. Ngiye kumwirukaho hahise haza umusaza ufite inkoni ntangira kumuregera mubwira ko uwo musore antwariye ibyanjye. Muzehe tuza shawa kana we, hano ni i Kigali, ahubwo ugize amahirwe gusiga ataguhondaguye, ese ubundi kuri hano? Ubwo natangiye kumubwira nshidukana namubwiye byose kubera ko nta yandi mahitamo nari mfite. Muzehe niko shaka numva wahuritse, aho Kigali zakugwa amahoro, njyewe rero ninjye urarira hano, turararana ariko mu gitondo urazinduka umfasha gukora isuku. Njyewe mwaba mukoze kandi Imana yazabaho umugisha. Muzehe Kigali nta mikino nyine ntiwayinjiyemo se? Aha uzaba umbwira. Ubwo muzehe yahise arambura udukarito turirambika. Mu gatondo kare dutangira gukubura aho hafi mbere y'akabaraza. Dusoje mfata umuhanda ntangira kuzenguruka, bwarinze bwira ntacyo ndonse ngaruka kwa wa musaza nawe mbere umuntu mwiza, twongera kurarana hahandi. Iminsi ni yari yihiritse. Mu gitondo uwo munsi tumaze gukora isuku arambwira, muzehe niko sha ubuheruka kujya ryari? Njyewe yewe nikira nuko Imana yirindira abayo. Muzehe rero kundeba ubu ntunze umugore n'abana 4, ku muhanywa mfite aho njya kuba mucoma, nimugoroba nkaza kurara hano. Reka tujyaneyo gusabire bosi ko wenda wajya umfasha akaguhemba ibyo basi ukareka kwicwa n'inzara. Njyewe mwaba mugize neza, Imana yazabaho umugisha. Ubwo twese dufata umuhanda ndamukurikira, bidatinze tuba tugeze aho hantu ku kabare, ariko nabonaga ari keza hari haparitse n'amamodoka. Mbanza kugira ubwoba nkomeza gukurikira muzehe. Twinjiyemo imbere mbona muzehe asuhuje umugabo munini ukuntu sinzi ibyo bavuganye, mbona barandebye. Uwo mugabo ahita ambwira, we niko sha uzi gukora akazi? Yewe ndabizi rwose, nzi no kuragira. We ubwo se bakubwiye ko tugira inka sha? Ndakubaza icyo uzi gukora. Njyewe akazi kose mwampa najya ngakora. We ngaho kurikira muzehe akwereka ibyo ukora, araza kumbwira niba ugashoboye. Ubwo twese tujya mu gikoni, muzehe abanza kumpa ibiryo byari byaraye. Ndajya ubundi mpa ibirayi ntangira guhata, bidatinze mba ndabirangije. Nawe biramutungura, mufasha no gutunganya ibindi. Atangira gucuma brushete, ariko nanjye muhereza ibyo yabaga akeneye. Kuva uwo munsi nirirwanaga na muzehe nkamufasha, nimugoroba tukajyana kurara hahandi. Ukwezi kwashize maze kumenya gucuma, ndetse muzehe nawe yari asigaye anyizera ku buryo yanansigagaho akajya kureba umugore n'abana amusigariraho. Ubwo bosi nawe yatangiye kumbara mu bakozi, anyemera kuzajya mpemba amafaranga 5,000 ku kwezi. Numvishe nishimye bya hatari, nkomeza gukora cyane. Ntibyatinze amezi 3 yari ashize, noneho maze kuba mucuma special. Abantu bazaga kunywera muri ako kabari batangiye no kumenya. Umunsi umwe hari ku cyumweru, muzehe yari yagiye kureba umukecuru we n'abana. Nsigara ku kazi njyenyine. Umuseriveri twakoranaga ambwira ko hari komande y'urukwavu yihuse. Nanjye ubwo ntangira kugira vuba vuba nk'ibisanzwe. Nka nyuma y'iminota 15 nari mbisoje, ntegereza ko aza kurutwara ndaheba. Ubwo bosi yahise azansanga mu gikoni. Bosi niko sha ko nari nzi gukora niba kwe, noneho byagenze bite? Njyewe bosi narangije ahubwo mbuze wa musore ngo ajyane komande. Bosi nari nibagiye ko namutumye, yizana nkwereka aho yijyana. Ubwo nahise mfata plato ndasohoka. Bosi antungira urutoki ahantu hari hicaye umusore usa nkaho ari munini n'umukobwa mwiza. Ntangira kugira ubwoba ariko ndakomeza. Ngeze iyo ntereka ku meza, uwo musore ahita ahindukira. We niko sha wacyana we, uratinyuka ukaza mu bantu zutyo? Njyewe mumbabare narindi mu kazi, nuko bibaye ngombwa ko ari njye ubazanira komande yanyu. Ubwo yahise atangira kwihungiza ku mazuru. We ubu si komande niho wayikoze? Njyewe yego nyakubahwa. We toka wewe, jyana ibyago byirire mfite yanjye, sinajya imyanda yawe, jyanagira vuba se nyine. Ubwo nanjye nakomeje gutakamba mubwira ko nibatanyishura ari njye bosi ari bukata amafaranga. Abarahagurutsa nkubita urushyi rwiza. Wa mukobwa mwiza bari kumwe ahita ahaguruka musigaho, undi nawe yiruka mukurikiye amwinginga.
nanjye ntoragura ibyo yari amaze kumena ndahindukira ndagenda nikomereza akazi kanjye. Nimugoroba boss yambajije amafaranga ya komande mubwira uko byagenze ararakara cyane ndetse ambwira kuko kwezi atazampemba ndetse ko ninongera azahita nyirukana nsaba imbabazi ariko bibi by'ubusa. Bwarakeye ngaruka ku kazi nk'ibisanzwe nkomeza gucuma. Bigeze mu masaha 10 z'umugoroba mbona boss aje mu gikoni. Boss, niko sha ko wambwiye ko mu rugo iwanyu ari mu cyaro hari umuntu n'umwe muziranye no? Njyewe oya nawe kiretse muzehe wenyine. Boss, none se uriya mukobwa ushaka nuwahesha? Njyewe ashaka jyewe se? Boss, yego rwose ambwiye ko ashaka umwana ucuma hano kandi nta wundi ngira hano ahubwo banguka uze umwitabe asanga ari ya mafuti yawe wongeye gukora umenye ko ndahita nkwirukana noneho. Ubwo nahise mfata utuzi nkumura mu maso nihumura mu maso ngo njye kwitaba uwo muntu ariko nagiye nshidikanya ko wenda atari igihe washaka. Ndasohoka nkurikira boss mbona ntungira urutoki muri ka kabingaro hahandi nakubitiwe urushyi. Ubwo nashatse gusubira inyuma niruka ariko ndihangana mfunga umwuka ndagenda nsanga ni umukobwa ari wambaye agakanzu gato numva ndushijeho kugira ubwoba ndagenda negama ku ruhande umutima utari hamwe. We humura ninjye ugushaka. Njyewe mumbwire niba ari komande ndagira vuba nta kibazo rwose. We oya ntabwo ari komande ngushakira humura icara nabwiye boss wawe ko nifuza kuvugana nawe. Njyewe none se muranzi? We oya banza wicare kandi wumva tuje tuganire sibyo? Ubwo nahise nicara ariko numva mfite ubwoba namwe murabyumva ni ubwa mbere nari nicaranye n'umukobwa mwiza kandi mukuru. We jyewe nitwa Sandra mu rugo ni muri uyu mujyi wa Kigali. Hari umunsi nigeze kuzana hano wari inshuti yanjye twasohokanye. Akivuga gutyo nahise nibuka igihe nzana komande wa mutipa kane rushyi ngo nsa nabi mpita mpaguruka ngo ngende atabagiye kugaruka ariko umukobwa ahita amfata ukuboko akomeza kumpumuriza. Sandra ndabona uhise wibuka gusa nicyo kinyenza hano kuva cyagiye nibwo nahise ntandukana n'uwari umukunzi wanjye. Nabonye nta mutima wa kimuntu afite nakomeje guha agaciro impamvu yatumye mureka ubwo nkomeza kukwibuka none mpisemo kuza kukureba ngo ngusabe imbabazi cyakomeje kunkora ku mutima. Njyewe ubu se nanjye mwantekereza koko? Oya ahubwo reka njye mu kazi nta kibazo. Nyogokuru yambwiye ko nkwiye kwihanganira byose ntacyo nabaye byiguhangayikisha. Sandra yo ese mama none se bakwita nde? Njyewe nitwa Eddie. Sandra irindi se? Njyewe Rwibutso. Sandra none se mu rugo ni hano hafi? Mbwire rega ndabikeneye. Njyewe oya mu rugo ni mu cyaro. Sandra yo mu cyaro none se kuki waje mu mujyi? Njyewe aha byabaye ngombwa ariko ubundi mwamba barenga asubira mu kazi ko natinze. Sandra oya buretse gato banza umbwire erega ni wowe naje nje kureba none se uba hehe hano i Kigali? Ubwo narebye kumubwira ko mbana na muzehe ariko ndabikupa. Njyewe mba hano niho nirirwa nkanarara. Sandra yo kandi boss yambwiye kuza mu gitondo ko nari narabonye usa n'umwana mwiza none ukaba ubeshya. Njyewe mumbabarire nanjye sinjye ahubwo nagize isoni n'ubwoba byo kubabwira aho mba. Sandra yo humura tinyuka umbwire. Njyewe ku manywa nirirwa hano nimugoroba nkajyana n'umusaza akora akazi ko kurara izamu rwose mumbabarire nari mbabeshye. Sandra yo none se kuki wavuye mu cyaro ukanga kwiga ugahitamo kuza gukora mu kabari ndetse no kurara ku muhanda kandi ungana utyo? Njyewe nanjye sinjye byabaye ngombwa ko nza gusa mwihangane simbibabwira kuko ni birebire ahubwo reka nsubire mu kazi. Sandra hajya witwa Eddie Rwibutso? Njyewe yego. Sandra ihangane umbwire kandi uhumure boss wa turaziranye ndashaka kukumva ngaho ihangane umbwire. Njyewe nyine ubundi njyewe namenye ubwenge nsanga mbana na nyogokuru. Namubwiye byose nyogokuru yambwiye nta na kimwe nsimbutse kugeza uwo munsi twari twicaranye
ubwo nubuye amaso nsanga ari kurira, ubwoba buranyica nshaka guhaguruka ngo ngende, ariko Sandra ahita amfata ukuboko. Sandra, oya wigenda ahubwo icara umbwire. Rwibutso, warahuritse mwana muto, kandi humura Imana yatumye ubaho igufiteho undi mugambi. Ni ukuri narabiketse, numvaga uko biri kose ufite ibibazo bikugoye, ndagira ngo ngusabe ikintu kimwe kandi umbabare ntumpakanire. Cyewe ikintu kimwe, ubwo se ni igiki koko? Sandra, Eddie, singusiga, reka tujyane mu rugo, ndabizi mama ntiyanga kukwakira kuko ni njye bafite gusa, kandi ntumpakanire umbabarire. Cyewe oya. Sandra yahise anca mu ijambo. Sandra, oya ndakwingenze, ngwino tujyane humura nshaka kugufasha. Ubwo nabuze icyo nkora, numva birancanze, ntangira kwibaza amahirwe nkayo niba ajya abaho, biranyobera. Sandra ahita ahaguruka yihanagura neza amarira, ubundi amfata ukuboko dusanga boss. Tugezeyo sinzi ibyo bavuganye byinshi, ariko ntumvaga hashize akanya. Boss, hadi nari nkugezemo angahe? Ngewe ni 7,000 mukuyemo yayandi mwankase boss. Boss, reka nayo nyaguhe ugende wibereho. Ubwo yahise yamereza, ndamushimira cyane. Sandra ahita ambwira, Sandra, none se hari undi uri busezere? Ngewe, none se koko urakomeje? Sandra, cyane rwose, ahubwo tugende. Ubwo nibwo natangiye kwemera ko koko nshobora kuba ngize amahirwe ya mbere, kandi narabwiwe ko amahirwe aza rimwe mu buzima, mba ndamubwiye. Ngewe, ngaho reka nsezere muzehe. Ubwo nahise njya mu gikoni aho muzehe yari ari. Ngewe, muzehe, uzi ukuntu bigenze se? Muzehe, utambwira ko bongeye kugukata se? Ngewe, oya, ahubwo yose arayampaye, ubu ndagiye ahubwo. Muzehe, usubiye mu cyaro se? Ngewe, oya, ahubwo hari umukobwa waje hano nk'umukiriya, none yagarutse kundeba ngo yifuza kumfasha, none ubu turajyanye da. Muzehe, uzi ko abantu beza bakiriho, wabona ugize amahirwe ukabaho. Ubwo nahise nkura mu mufuka nkuramo inoti 3 z'igihumbi ndamuhereza. Ngewe, muzehe, akira amafaranga, ndabizi ko uba ukeneye byinshi ngo utunge umuryango wawe, ariko nanjye muri bike mbonye reka dusangire. Muzehe, oya mwana muto, nawe yabika uzayakoreshe, iyaba Imana yagufasha ukazatunga ndetse ukanatunganirwa, nanjye umugisha w'Imana nawakira njye n'umuryango wanjye. Ubwo nahise nyasubiza mu mufuka, ndeba munsi y'ameza, nkuramo kagashashi kari karimo udukabutura nari naraguze, ubundi nsezera muzehe, nsanga Sandra ntegereje. Duhita dusohoka, tugeze ku muhanda Sandra ahamagara moto. Tugeze ku muhanda Sandra ahamagara moto ebyiri, abwira imwe ngo ikurikire iyo yari ariho. Icyo gihe nibwo bwa mbere nari nicaye kuri moto, tuba turahagurutse, hashize iminota itari mike twari tugezeyo. Sandra afata ukuboko turazamuka gato, tugeze ku nzu ubona ko isanzwe, mbese idashamaje cyane ariko nziza. Ubwo Sandra akomanga ku rugi, mbona hafunguye umumama mwiza ukiri muto cyane. Sandra, mama bite? Natinze? Mama wa Sandra, oya rwose ntabwo uhagaze, aka kana keza si gakuye hehe? Sandra, mama, kandakira uraza kumenya ibyako, ahubwo tugaburire dore turashonje. Mama Sandra, ayiwe, ugira ngo sinari nanibagiwe ko nabisize ku mbabura, reka nze ndebe. Ubwo mama wa Sandra yahise ajya mu gikari, na Sandra ajya kubika kagasaki kari karimo imyenda, nanjye nkomeza kwitegereza udutako twari turi mu nzu, sinzi igihe Sandra yaziye. Sandra, Eddie, ko witegereza cyane tuno dutako wadukunze? Ngewe, nadukunze. Sandra, humura uzajya uhora utureba, hano ni mu rugo, uriya wabonye ni mama umbyara, nifuze ko nawe yakubera mama wawe, rero isanzure, sibyo? Ubwo nahise nikiriza nzunguza umutwe, ako kanya mama wabazanye ibyo kujya ku iparato, dutangira kujya ariko birumvikana ari nabuze icyo mvuga. Turangije Sandra ahita avuga, Sandra, mama, urakoze kutugaburira, ngaho ngwino nkubwire gato. Ubwo bahise bagenda, nsigara muri salo, hashize umwanya muto baragaruka. Mama Sandra, hajya bakwita Eddie? Ngewe, yego. Mama Sandra,
humura ntacyo kibaye mwana wa, ntugire ikibazo, Imana yatumye ugera hano, ahubwo ngwino ngutuze ukarabe ubundi uruhuke. Ubwo nahise mpaguruka ndamukurikira, amazi n'isabune anyereka dushe, ubundi njya koga. Mvuyeyo nahahuriye na Sandra, ampereza envelope anjyana mu cyuma cyari kiri hirya gato yo muri salo. Sandra, aho harimo imyenda mvuye kugushakira uraba wambaye, dore n'amavuta yo kwisiga ndetse n'udukweto, ngaho itunganye nurangiza wiryamire uruhuke, sibyo Edi? Njyewe murakoze, Imana ibaha umugisha. Sandra, oya humura urisanga. Ubwo nahise ngira vuba ndisiga, ntangira kwigira utwenda dushya Sandra yari amaze kunzanira n'ibyishimo byinshi. Ndangije nigira n'udukweto nkajya ntambuka mu cyuma nisetsa, numvaga nishimye cyane. Ubwo ndongera mbikuramo ninjira mu mashuka ndaryama. Yo, idagize amahirwe atangaje disi, ubu se ubuzima bwe bugiye guhinduka. Ntuzacikwe n'igice cya gatatu cy'iyo nkuru yacu, umunsi wanjye wo gutungurwa. Muduhe ibitekerezo byanyu, ni ingenzi kuri twe. Mutubwire uko mukomeje kwakira iyi nkuru kimwe n'izindi dukomeje kubagezaho kuri The Anonymous 250. Niba waracikanye nko kureba igice kibanziriza iki, wagisanga kuri iyi channel yacu. Kugira ngo izi nkuru zikomeze kugeraho mu ba mbere, ntiwibagire gusiga ukoze subscribe. Ngiri tunatubaje neza, ibihe byiza.